Isomo ryo mu gitabo cy'Intangiriro. Izaki ageze mu zabukuru, amaso ye arahuma ntiyaba akibona. Nuko niko guhamagara Ezawu umuhungu we w'imfura, aramubwira ati: "Mwana wanjye." Undi ati: "Ndi hano." Izaki ati: "Dore ndashaje, sinzi umunsi nzapfiraho. None fata intwaro zawe, umutana n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba unyicireyo inyamaswa y'umuhigo, hanyuma uyintegurire uko mbikunda, unzanire ndye, maze nguhe umugisha ntarapfa." Rebeka yari ateze amatwi Izaki aganira na Ezawu umuhungu we. Nuko Ezawu ajya mu ishyamba kwicayo inyamaswa y'umuhigo ngo awuzanire se. Hanyuma Rebeka yenda umwambaro mwiza cyane w'umuhungu we mukuru we Ezawu yari abitse mu nzu, awambika umuhungu we muto Yakobo. Naho impu z'abana b'ihene azimwambika ku maboko no mu ijosi ahatari ubwoya. Nuko ahereza Yakobo umuhungu we ibiryo n'umugati yari yateguye. Yakobo yinjira kwa se aramubwira ati: "Dawe." Undi ati: "Ye, urinde se mwana wanjye?" Yakobo asubiza se ati: "Ndi Ezawu umwana wawe w'imfura. Nakoze uko wambwiye. Eguka wicare urye inyama y'umuhigo wanjye, maze umpe umugisha wawe." Izaki aramubwira ati: "Mbega ngo uraronka vuba mwana wanjye?" Undi ati: "Ni uko Uhoraho Imana yawe yampaye kuronka." Izaki abwira Yakobo ati: "Gira hino ngukoreho mwana wanjye, numve niba uri Ezawu umwana wanjye cyangwa se niba utari we." Yakobo yegera Izaki, nuko se aramukorakora aravuga ati: "Ijwi ni irya Yakobo, ariko amaboko ni aya Ezawu." Ntiyamumenya kuko amaboko ye yari yuzuye ibyoya nk'amaboko ya mwene nyina Ezawu. Nuko Izaki amuha umugisha. Aramubaza ati: "Se koko ni wowe mwana wanjye Ezawu?" Undi ati: "Ni jye." Ati: "Ngaho mwana wanjye, mpereza ndye ku muhigo wawe, maze nguhe umugisha wanjye." Aramuhereza ararya, hanyuma amuzanira na divayi aranywa. Nuko umubyeyi we Izaki aramubwira ati: "Gira hino umpobere mwana wanjye." Yakobo aramwegera aramuhobera. Izaki yumva impumuro y'imyambaro ye, amuha umugisha agira ati: "Impumuro y'umuhungu wanjye ni nk'impumuro y'umurima Uhoraho yahaye umugisha. Imana niguhe urume rumanuka ku ijuru, iguhe n'uburumbuke bw'ubutaka, ingano na divayi bigwire bisendere. Imiryango izakugaragire n'amahanga azagupfukamire. Uwo umutware wa bene so na bene nyoko bagupfukamire. Hazavumwe uzakuvuma, hazagira umugisha uzakuvuga neza." Iryo ni ijambo ry'Imana.